kwerekana akanyamuneza mu maso hawe. Ususurutswe n'abagutera imbaraga maze uko bukeye umunsi uhora kubera mushya. Dore uko wakwishima, dore uko wanezerwa kandi ukanyurwa. Niko muko ukunda nde? Okay, ubwo ni bogari. Ni mu kiganiro The Sun Up mugezweho na Emalito ndetse na Yvonne kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu isambiri kugeza isaine za mu gitondo no kuva isa 12 kugeza isa moya z'umugoroba kuri Royal TV. Ibyo byose birashoboka ko ushobora gufata indirimbo ukayikura muri Amerika ukaza hano ukayiririmba abatari bazi ikinyarwanda nabo bakayumva mu kinyarwanda, ariko nanone ukaba wirengera ingaruka z'uko ushobora gufungwa igihe kinini cyane. The Sun Up, the light of the nation.